Baby, sha ndagukunda cyane. Buriya reka nkubwire, sibyo? Yewe, buriya ibintu byose byose, icyo ari cyo cyose wansaba wakibona. Kubera ko njyewe buriya ndi umukire, mfite ibintu, mfite inzu, mfite imodoka. Kuvuga ngo mbese uramutse wemeye ukankunda, nta kintu na kimwe wazigera ubura kuri njyewe. Ubwo se umva nabyanga? Ubwo se amahirwe yo gukundana n'umukire nkawe nayiteshane? Oh baby, niyo mpamvu mwembi. Oh, Ntabwo baby. nabyanga, ni ukuri. Reka nkubwire, ubu ntureba noneho kugira ngo ubyemere ajya buriya ntacyo, ariko ejo hari imodoka nari natumije, niza nzahita nyiguha. Wow, siwumva ubundi nicyo cyiza cyo gukundana n'abakire. Nk'uw'imbwa gusa anguze senyisa, arimo arambwira ngo ararara yambaye, narangiza niko nta soni utarampa amafaranga yanjye. Wowe se kandi uvuye? Mbwira iki? Chéri, ntundebera, ndebera umusazi nk'uyu nguyu w'ibintu w'ibikweto bimeze gutya, ubu urabona yanguriza amafaranga? Ubwo ngubwo ugiye guhakana amafaranga yanjye naguhaye? Chéri, twigende hasi. Wowe se kandi bigenze gutya? Ngo iki? Ibintu ndi kumva mu mutwe wanjye ni ibiki? Umva rata muko, nkwibwirire, uyu mugabo ejo bundi yavuye gucukura umusarane, arambwira ngo bari burare bamwishyuye, muguriza senyisa. Chéri Ajya wanjye kurya acukura ubugari. umusarane se? Chéri, uyu ni umusazi, ntureba ko ari umusazi? Warubeshye. Oya, wowe Chéri reba. wanjye acukura umusarane? Iyi mbwa Ako, imbwa iri wowe gucukura ntureba ko ari imisarane. umusazi? Ariko twigendere rata. N'umusarane wacu Rekana niwe n'abasazi. wawucukuye. Ariko ibyo tubyihorere, wari uri kumbwira ngo iki? Ndi kukubwira ko imodoka natumije izaza ejo kandi nzahita nyiguha. None uyu musazi ibyo ari kuvuga ni wowe wizeye se? Cya gitogotogo ugenda ntabwo wasa nyizera. n'icyo Oya. imodoka. Oya. Wibagiwe amasezerano twagiranye yuko nutanyishyura amafaranga yanjye vuba. Ubundi wowe bite byawe? Ubundi uje uvumbutse. Nanga abahungu b'imbwa, ingegera ngo Ariko mwa, nturebe ibintu nkoreye, nturebe ibintu ukoze. N'amaze si amafaranga yanjye. Mwa, ibintu nka biriya Si ntabwo ari amafaranga umugabo yanjye, mwana. ni amafaranga yanjye, ugomba kuyanyishyura. Ahubwo ningaruka nkayabura uzambona.